Nyakubahwa ambasaderi w'u Rwanda mu Buholandi Olivier Nduhungirehe ndabashuhuje kandi bahaye ikaze muri iki kiganiro ikiganiro kigiye kwibanda ku kwizihiza isabukuru y'imyaka 15 ambasade y'u Rwanda imaze ishinzwe mu Buholandi. Hamaze iminsi hagaragara inyandiko n'ama image menshi agaruka kuri isabukuru hirya no hino mu bitangazamakuru bikoreshwa na ambasade. Nagira ngo rero uyu munsi mutubwire byimbitse impamvu y'isabukuru y'imyaka 15, icyo imyaka 15 imaze mu mibanire, mu mikoranire hagati y'ibi bihugu byombi, ariko bishingiye muri diplomasi ikorwa na ambasade y'u Rwanda i Den Haag mu Buholandi. Umwanya ni wanyu. Urakoze cyane Aimable Karirima kuba abantu bemeye iki kiganiro. Nibyo koko muri uku kwezi kwa 11 kwezi k'Ugushyingo 2021 ambasade y'u Rwanda mu Buholandi iri muri zihiza isabukuru y'imyaka 15 imaze ishinzwe. Hari mu kwezi kwa Ukwakira 2026 aho ambasaderi wa mbere w'u Rwanda yatanze impapuro zimuhesha uburenganzira bwo guhagararira u Rwanda mu gihugu cy'u Buholandi. Rero tukaba twizihiza isabukuru y'imyaka 15. Iyo sabukuru rero ni isabukuru y'ingirakamaro kuko ishimangira umubano mwiza n'ubutwererane biranga u Rwanda n'u Buholandi, kuko uwo mubano wahawe indi ntera nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, aho u Buholandi bwafashije buri mu bihugu byaje bwa mbere mu gufasha u Rwanda guhangana n'ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse bahita banashyiraho ambasade yabo mu mwaka wa 1985 nibwo ambasade y'u Buholandi mu Rwanda yashyizweho. Hanyuma bakomeza no kudufasha muri domaine zitandukanye, cyane cyane domaine yari ikomeye icyo gihe ariyo y'ubutabera, aho bafashije igihugu cyacu mu kongera kubaka no gusana inkiko, mu kwigisha no guhugura abacamanza, abashinjacyaha n'abandi bakozi bo mu nzego z'ubutabera. Hako hakaba n'ubutwererane bwagiye buba mu zindi nzego mu byerekeye ubuhinzi, mu byerekeye kuwa amazi meza n'ibindi n'ibindi. Ubu ngubu tukaba turi no mu guteza imbere ishoramari n'ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi. Rero ni isabukuru y'ingirakamaro kuko ishimangira umubano mwiza kandi ikaba yaranatanze umusaruro, kubera ko bigaragara ko mu myaka 15 ishize hari ibikorwa byinshi byabaye n'umusaruro wabaye mu byerekeye umubano mwiza, mu byerekeye ubutwererane ndetse no guteza imbere ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi. Umuntu wenda agarutse ku bijyanye n'ubutabera, ni iki cyakozwe plus précisément? Ubundi ubutwererane hagati y'u Rwanda n'ibihugu by'amahanga, cyane cyane ibihugu by'i Burayi by'umuryango w'i Burayi bwunze ubumwe, akenshi habaga icyo bita division of labor, ni ukuvuga kugabana ibyo buri gihugu gitwerera mu Rwanda. Rero domaine y'ubutabera yari y'u Buholandi, kandi ubwo Buholandi bukaba dufashije muri iyo domaine ku buryo bugaragara. Nari navuze mbere yuko badufashije mu gusana no kubaka inkiko, bafasha mu guhugurura abacamanza, abashinjacyaha n'izindi n'abandi bakora mu nzego mu rwego rw'ubutabera, ndetse no mu rwego rwa za gereza naho baradufasha. Ariko usibye n'ibyo, ikindi badufashije navuga no kurusha ibindi bihugu by'i Burayi ni ibijyanye no gukurikirana abakekwaho Jenoside yakorewe Abatutsi, kuko u Buholandi bumaze kuburanisha abakekwaho Jenoside babiri bahamijwe icyaha bakanakatirwa. Hari abandi batatu nabwo u Buholandi bwaperereje busanga bafite uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi, maze boherezwa mu Rwanda baraburanishwa. Hakaba ndetse n'abandi nabo bagikorerwa iperereza.
bivuze rero ko muri iyo domaine hari byinshi byakozwe haba mu rwego rujyanye no ku n'inkiko ubwazo ndetse n'abazikoramo ndetse haba no mu rwego rwo kugira ngo ubutabera butangwe kuba bazize genocide yakorewe abatutsi tugarutse ku buhinzi n'ubworozi ku buhinzi n'ubworozi nabwo turakorana cyane hari imishinga myinshi Uburundi bukorana na Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi n'ikiriya kigo gishize guteza imbere ubuhinzi mwabonye ko hari n'ibihingwa navuga bishya byagiye bizanwa mu Rwanda ku bufatanye ku butwererane n'Uburundi natanga n'urugero nk'iki gihinga cy'inkeri cyo bita fraise mu gifaransa cyangwa strawberries haraba impuguke zo mu Burundi zagiye mu Rwanda zikorana na n'uturere dutandukanye ngira ngo turere nka dutanu aho bwagiye buzana izi nkeri zigahingwa kandi zigatanga umusaruro rero gutwererane buracyakomeza hagati ya y'Uburundi n'u Rwanda mu guteza imbere ubuhinzi kuko Uburundi ni igihugu cyateye imbere mu buhinzi nubwo bafite ibibazo bijyanye nuko ubutaka bwabo bumeze murabizi ko igihorandi kiri ubuhorandi nako buri munsi ya nivo y'inyanja ariko ibyo byabahaye ingufu n'imbaraga zo guteza imbere ubuhinzi ubutwererane rero tufitanye bukaba butuma dufatanya tunabigiraho ku byo bagezeho murakoze kutubwira ku bijyanye n'ubutabera n'ubuhinzi ndetse n'ubworozi nibwo mutabuvuzeho cyane ariko tuzi neza ko Uburundi ari igihugu nacyo giteye imbere mu bworozi sinzi niba aho naho hari ikintu mwatubwiraho ku byerekeye ubuhinzi navuga kandi ko hari no guteza imbere ubucuruzi bw'ibikomoka ku buhinzi cyane cyane indabo imbuto ndetse n'imboga cyo bita horticulture muri rusange Uburundi ni igihugu cya mbere ku isi cyateye imbere mu byerekeye indabo ubucuruzi bw'indabo u Rwanda rero narwo rwaje muri iyo business mu myaka ishize ngira ngo ejo bundi twari muri iriya murika mpuzamahanga ry'indabo aho hari uruganda rwa Bella Flowers rwaje kumurika indabo dukorera mu Rwanda ariko usibye n'indabo hari n'imbuto n'imboga nazo twohereza mu Burundi ngira ngo ubucuruzi bw'ibikomoka ku buhinzi nabwo buratgenda butera imbere hagati y'u Rwanda n'u Burundi bivuze iki kwizihiza ambasade ni urwego rw'ubuyobozi bw'igihugu mu mahanga muri diplomasi bivuze iki kwizihiza isabukuru y'imyaka 15 kuri ambasade urakoze iyi sabukuru y'imyaka 15 ije turi mu bihe bikomeye byo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 niyo mpamvu tutakoze umunsi mukuru kugira ngo twizihize isabukuru twahisemo gukoresha izi mbuga nkoranyambaga n'ibitangazamakuru bya ambasade aho twerekanaga ibyagezweho muri iyi myaka 15 ishize ndetse tugatanga n'ubutumwa amavideo yagiye afatwa atangwa n'abantu batandukanye bagize uruhare muri uyu mubano mwiza twagize mu myaka 15 ishize mwabonye ko ambasaderi w'Uburundi mu Rwanda yaravuze ariko mbere ye hari na nyakubahwa minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane nawe watanze ubutumwa haba ndetse n'abandi haba umuyobozi mukuru wungirije w'iki kigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB hari umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ibikomoka ku buhinzi NAEB nawe yatanze ubutumwa hari abanyeshuri bize mu Burundi batashye nabo batanze ubuhamya hari umuyobozi wa diaspora hano ndetse n'umuyobozi wa Ibuka Hollande hari n'abakozi ba ambasade nabo bazatanga ubutumwa mbese ni icyo nakwita
online celebration twakoze kugira ngo tugaragaze koko imyaka 15 uko yagize akamara kuko imyaka 15 ntabwo ari kuyivuga ko yahise gusa ahubwo tuntu kuyivuga kobera ko hari cyagezweho muri iyo myaka cyane cyane guteza imbere umubano mwiza guteza imbere ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi muziko muri imyaka 15 ari nabwo iyi kompanyi y'indege ya KLM ari yatangiye kujya mu Rwanda kugira ntuza flight direct mu Rwanda hakaba na n'izindi kompanyi zaje mu Rwanda muziko kuva kera uruganda rwa Heineken ruri rufite imigabane myinshi muri Bralirwa ariko haje n'izindi nganda haritwa Royal DSM yaje muri ibi mu guteza imbere ibi biribwa bifite intungamubiri hari yitwa Unilever na yaje mu byicyayi hakaba n'izindi nganda nazo zagiye ziza n'abandi bashoramari bagiye baza ubu rero turimo turagana ahubwo mu kusimbura buhoro buhoro imfashanyo cyo bita aid tukayisimbura ubucuruzi ariyo bita trade ni ukuvuga transition from aid to trade nibyo rero tuganaho ngira ngo tuzakomeza kubiharanira dufatanyije n'izindi nzego zo mu Rwanda ndetse n'abacuruzi n'abashoramari bo mu gihugu cyacu mubivuze mu Kinyarwanda neza kugira ngo utumve icyo ngeza byumve mwabyo bavuga mu aya makambo nukugira ngo tu dusimbuze buhoro buhoro imfashanyo twari dusanzwe tubona cyo bita aid mu cyongereza cyangwa mu gifaransa tukayisimbuza guteza imbere no ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi trade cyo bita trade mu cyongereza mu cyongereza bavuga ati transition from aid to trade bivuze ko uko twifuza mu Rwanda nk'igihugu cyacu no kugira ngo ubukungu bwacu tuzajye tubuteza imbere twifashishije ubucuruzi kohereza ibintu mu mahanga cyane cyane ibya made in Rwanda guharanira ishoramari mu Rwanda kugira ngo haza abashoramari b'abanyamahanga bemvesitse mu Rwanda guharanira yuko aba bakerarugendo biyongera mu gihugu kandi koko baraniyongereye banaturuka no mu Buholandi guharanira yuko hari inama nyinshi zikorerwa mu Rwanda icyo bita MICE policy ibyo byose nibyo bigize icyo twita mu cyongereza economic diplomacy diplomacy ishingiye ku bukungu no kuvuga ishingiye ku bucuruzi ku ishoramari idashingiye ku mfashanyo ahangaha rero n'u Buholandi niho turimo tugana tukaba rero twizera ko bizatanga umusaruro mu myaka iri imbere murakoze nyakubahwa ambasaderi Nduhungirehe nagira ngo dukomeze tuvuga mu kubijyanye na diplomasi kuko uyu mwanya mwiza mu kwizihiza isabukuru kuvuga byinshi abantu bibazaho abanyarwanda twumva kwira ku maradiyo cyangwa mu bitangazamakuru bindi ko ambasaderi runaka yahawe inshingano zo kujya guhagararira u Rwanda mu gihugu runaka ambasaderi yageze mu gihugu nk'u Buholandi cyangwa se ibindi bihugu bigenda gute akora gute ambasaderi akazi ke kagenda gute umunsi ku munsi kuva yagera mu gihugu gukomeza inshingano ze yahawe muri diplomasi bigenda gute aha ndabibaza nka kenshi hari ibibazo hari imyanya tubona tukumva umuntu arakora gutya ariko ntitutazi mu by'ukuri uko umunsi we ubumeze muri rusange ndabariza umuturage wa byibaza nkanjye urakoze kubaza icyo kibazo ubundi iyo inama y'abaminisitiri ishyizeho ambasaderi uhagarariye u Rwanda mu gihugu runaka ubundi abanza kwemezwa na Sena ajya imbere ya komisiyo y'ubanyi n'amahanga ya Sena icyo bita akagira icyo bita audition bakamubaza ibibazo hanyuma akaza kwemezwa amaze kwemezwa nibwo Minafete yohereza muri icyo gihugu azahagarara mu Rwanda ubusabe bwo kugira ngo abone uruhushya rwo guhagararira u Rwanda muri icyo gihugu icyo bita
accreditation kugira ngo abone credentials hanyuma yamara kuzibona akaba ari bwo noneho ajya muri icyo gihugu yagezemo ariko ntabwo ahita yemererwa gukora byose hari ibyo batemerewe kubera ko agomba kubanza gushyikiriza impapuro zimuhesha uburenganzira umukuru w'icyo gihugu hano rero ni umwami w'u Burundi William Alexander niwe nashyikirije impapuro zimpesha uburenganzira bwo guhagararira u Rwanda mu Burundi ku itariki ya 25 ugushyinga umwaka ushize wa 2020 hanyuma hakaba ariko n'ibindi bihugu ambasaderi abahagarariyemo u Rwanda nubwo ndi mu Burundi mu mujyi wa The Hague mpagarariye u Rwanda mu bindi bihugu bitatu aribyo Estonia Latvia na Lithuania nkaba rero naramaze no gutanga impapuro zinyemerera guhagararira u Rwanda muri bibiri muri byo aribyo Estonia na Lithuania ntegereje kujya muri Latvia baracyari ibibazo bijyanye na no guhangana n'icyorezo cya COVID ariko turakeka ko mu ntangiriro z'umwaka utaha nabwo nzashobora kujyayo kugira ngo ntange izo mpapuro hakaba n'imiryango mpuzamahanga hano mu Buholandi hari imiryango mpuzamahanga nabo mpagarariye mu Rwanda cyane cyane umuryango witwa OPCW ni ukuvuga umuryango uharanira kurandura izi ntwaro za kirimbuzi ahubwo nta chemical weapons arme chimique sinzi mu kinyarwanda ngira ngo hari termi hari mu kinyarwanda kuvuga arme chimique ariko ni intwaro za kirimbuzi uyu muryango uri hano hakaba n'inkiko hari urukiko rwa navuga rw'umusigire ntaba rw'umusigire rwa mechanism ishinzwe kurangiza imanza z'urukiko mpanabyaha rwakiriwe u Rwanda uri hano akaba ndetse n'urukiko mpuzamahanga rwitwa ICJ International Court of Justice izo zose rero nka ambasaderi w'u Rwanda ngomba gukurikirana imirimo yazo y'izo institution y'izo nkiko zose hanyuma nyine akazi urumva ko ari akazi kajyanye no guteza imbere umubano n'ubutwererane hagati y'u Rwanda n'ibyo bihugu bine navuze u Burundi na biriya bitatu bindi mpagarariyemo igihugu hakaba ndetse no guteza imbere ishoramari n'ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi biriya twavuze bijyanye na gushakisha abashoramari gushaka guteza imbere ubukerarugendo gukora promosiyo y'ubukerarugendo kugira ngo abakerarugendo biyongere mu Rwanda no gukomeza nyine ubutwererane muri iyi mishinga cyane cyane imishinga ijyanye n'ubuhinzi n'indi mishinga kugira ngo bigirire inyungu u Rwanda n'abanyarwanda usibye ibyo nyine hakaba nyine gukurikirana imirimo no kwitabira inama z'iyo miryango mpuzamahanga iri hano akaba ari byo dukora umunsi ku wundi akaba rero n'ikindi gice nacyo kigize akazi kacu aricyo cyo guteza imbere umuryango nyarwanda diaspora mu Buholandi kugira ngo igire uruhare mu iterambere ry'igihugu kugira ngo tubahe serivisi inoze no kugira ngo tuhabe dusigasire ururimi rwacu n'umuco wacu kuko byagaragaye ko diaspora z'u Rwanda mu bihugu byinshi usanga abana batakimenya neza ururimi cyangwa umuco rero nabyo biri muri gahunda dufite nk'ambasade mutubwiye ku bijyanye na diplomasi mu hagati y'ambasade n'imiryango mpuzamahanga n'ibihugu muhagarariyemo igihugu noneho ku bijyanye na kominote y'abanyarwanda mu Buholandi noneho nyirizina nubwo mwari mutangiye kubikomozaho mu kanya ku bijyanye na diaspora ubundi hano hari abanyarwanda naho nk'uko mu bihugu byinshi bahari ni abanyarwanda baje hano mu bihe binyuranye hari abaje hano gukora hari abaje hano kwiga hari abaje hano bahunze ariko barahari hari umuryango w'abanyarwanda batuye mu Burundi witwa RCANL ni ukuvuga Rwanda Community Abroad the Netherlands ubu ngubu nawe ukaba ufite ibikorwa bitandukanye kandi ukaba unafatanya n'inzego z'u Rwanda
mu guteza imbere ubukungu bw'u Rwanda cyangwa se mu kugira ubwisungane mu bikorwa bimwe na bimwe muri ibikorwa byagiye biba mu myaka ishize nka biriya bya Connect Rwanda aho abantu muri diaspora nabo bitabiriye biriya byo kugurira za telefoni zigendanwa abanyarwanda hakaba n'ibindi bikorwa byinshi aho abanyarwanda hano nabo bagiye bagira uruhare mu iterambere ry'igihugu akaba ndetse n'ibindi bikorwa bijyanye no guteza imbere umuco nabyo birahari guteza imbere siporo hano hari ikipe y'umupira w'amaguru n'ibindi hanyuma ibyo byose ariko ibyo byose bikaba bijyanye na n'ubufatanye kuko ubufatanye hagati ya ambasade na diaspora ni ngombwa kuko twese igihugu ni kimwe ni igihugu cyacu kimwe dusangiye iyo narebye uko kera byari bimeze kera no kuvuga mbere ya jenoside yakorewe abatutsi wasangaga nta politiki ya diaspora ihari ahubwo ambasade zikoreshwa mu kubangamira abanyarwanda ubu ngubu rero Rwanda rwumvise ko guteza imbere diaspora k'umunyarwanda ahari abari mu Rwanda ko tugomba kumuteza imbere nicyo kintu rero dushinzwe nk'ambasade usibye ariko n'uwo muryango wa u Rwanda ubona ko wa diaspora y'u Rwanda mu Burundi hakaba hari n'undi muryango nawe wa Ibuka Hollande w'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi nawo dufatanya cyane cyane mu bikorwa byo kwibuka hakaba ndetse n'ibindi bikorwa turimo dufatanya byo kureba yuko hano mu Burundi hazashyirwaho urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi kuko mu bihugu byose byo navuga mu bihugu bikomeye by'Uburayi usanga ahandi hari inzibutso mu Bubiligi hari inzibutso mu Bufaransa mu Busuwisi mu Butaliyani mu Bwongereza ndetse na Canada hari urwibutso ruhari Ottawa ariko hano nta rwibutso rurajyaho ubu ngubu turimo turakorana rero na Ibuka n'imijyi imwe n'imwe kugira ngo hazashyirweho urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi hano mu Burundi murakoze kuri ibyo bisobanuro turakomeza ndibutsa yuko ibibazo turimo tubabaza ari ibijyanye n'isabukuru y'imyaka 15 ya ambasade y'u Rwanda mu Buholandi ariko umuntu akaba abibaza ufite ubunararibonye mu bijyanye na diplomasi umaze imyaka myinshi ukora muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga nk'umu diplomate wabaye umudiplomate niba ntibeshye muri Nations Unies muri Amerika hanyuma uba umudiplomate muri ambasade y'u Rwanda mu Bubiligi uba umuyobozi mukuru ministre mu Rwanda nkaba numva mu bijyanye n'ububanyi n'amahanga aba ariyo mpamvu ndimo mbaza ibibazo kugira ngo iyi sabukuru itwibutse tunamenye imikorere ya kazi kanyu muri ambasade ntabwo ari ambasaderi gusa ubu hari haba hari abamwungirije abo bita premier conseiller deuxième conseiller secrétaire ayuma umuntu yawe yita amatitire cyangwa amagaradi y'abadiplomate usanga twebwe nk'abaturage dutera ubujijo ukaba wakumva premier conseiller deuxième conseiller ibintu mbese usanga umuntu adasobanukiwe kandi ubundi byakagombye kugira inyito mu Kinyarwanda ayo magarade atandukana gute nyako ambasade ndavuga muri rusange ntabwo mvuga ambasade gusa y'Ubuholandi murakoze ubundi hari iteka rya nyako perezida wa Repubulika ryo muri 2019 ryashyizeho statu yihariye y'abakozi bo mu rwego rw'ububanyi n'amahanga ariyo yashyizeho ayo magrade yo muri diplomasi
ubundi yuvuze ngo premier conseiller ukavuga minister counselor ayo magrade yose na magrade ni nka ya gisirikare ntago ari umurimo ntago ari umurimo umuntu abakora ni grade umuntu abagezeho ni nabyo iyo statut yihariye yashimangiye ubu rero hari urwego rwa ambassadeur ari rwo rukuriye yandi muri diplomatie ariko munsi ya hakaba ari amagrade yose hamwe n'umunani n'umunani ari urwego rwo hasi ni rwo twita attaché diplomatique no kuvuga nirango attaché muri diplomatie niko twabize mu Kinyarwanda bikagenda bizamuka hari abanyamabanga batatu umunyamabanga wa gatatu wa kabiri n'uwa mbere akaba abajyanama batatu akaba umujyanama wa kabiri umujyanama wa mbere akaba nawo bita ministre umujyanama minister counselor hano rero muri ambassade tutura abadiplomate turi bane hari ambasaderi hakaba ministre conseiller n'uko ministre umujyanama hakaba n'abanyamabanga ba mbere babiri muri ayo magrade hazaho n'abakozi bita local bo mu gihugu bo bagengwa na statut ihe batandukaniye na diplomate hano dufite abakozi bose dufite abita administrative staff ni ukuvuga abakozi batari abadiplomate n'abanyarwanda keretse umwe niwe mu Holandi abandi bose n'abanyarwanda bose ariko bakaba bagengwa n'amasezerano y'akazi ntabwo bagengwa na statut yihariye y'abadiplomate bagengwa n'amasezerano y'akazi niyo abagenga ariko twese twaduhuje umugambi umwe wo guteza imbere umubano mwiza w'u Rwanda n'ibihugu duhagarariyemo igihugu ndetse no guteza imbere ubucuruzi n'ishoramari twese duhuje umugambi umwe nk'umwe mu babaye mu diplomate mu miryango mpuzamahanga umuryango w'abibumbye kuba umudiplomate mu muryango nk'uriya Nations Unies no kuba umudiplomate mu gihugu nk'uku nguku bitandukaniye he mukora mute yo umudiplomate atari mu gihugu ari mu muryango mpuzamahanga atandukaniye n'ukora mu bijyanye n'imibanire myiza n'ibindi bihugu en fait nari nabaye mu diplomate mvuga ministre umujyanama minister counselor muri ambassade y'u Rwanda New York ishinzwe umuryango w'abibumbye kuva muri 2010 kugeza muri 2015 ndetse no muri iyo myaka nibwo twanagiye no muri akanama k'umutekano umuryango w'abibumbye muri 2013 na 2014 ubundi akazi karatandukanye n'uko katatandukanye cyane hose no guhagarira inyungu z'u Rwanda rero aho ngaho i New York ndetse n'ahandi nk'i Geneve nawo hari umuryango w'abibumbye no mu bindi bihugu mu yindi mijyi nayo igenda ibamo imiryango mpuzamahanga n'uyu nguyu turimo nayo nawo nk'uko nabivuze harimo imiryango mpuzamahanga nk'uko yanavuze wa PCW ushinzwe kurandura izi ntwaro za kirimbuzi aha hose ni inyungu z'u Rwanda tugomba kurengera hakaba n'inyungu birumvikana zo guharanira amahoro ku isi cyane cyane turi New York mu kanama k'umutekano twadushinzwe guharanira amahoro ku isi ntabwo ari inyungu z'u Rwanda gusa abo ni inyungu rusange zo guharanira amahoro iterambere rusange ry'ibihugu byose byo ku isi ndetse n'ubutwererane kuko tubirebye neza iyo uharaniye amahoro ku isi ugaranira ubwisungane n'ubufatanye akenshi bigira ingaruka nziza ku Rwanda rero byari akazi koko gakomeye kuko iyi isi iracyafite ibibazo bijyanye na n'intambara n'amakimbirane hirya no hino ku buryo icyo gihe twabaga dufite buri munsi nk'inama eshatu enye
yo kwiga ku bibazo by'intambara n'amakimbirane muri buri gihugu ugasanga ari ibivutse muri Sudani y'Amajyepfo muri Central Africa muri Ukraine muri Kosovo ugasanga hakaba ari ibibazo byinshi tugomba kuganira kugira ngo tubishakire umuti ariko nyine u Rwanda nk'uko mubizi rwa rwemera rufata navuga sérieusement inshingano zarwo zo kuharanira amahoro ku isi kuko tuzi agaciro kayo tuzi n'ibibazo biterwa no kutagira amahoro n'umutekano kuko twabibayemo 94 muri genocide yakorewe abatutsi aho nyine ako kanama twavugaga nako kari kicaye karimo kaganira ku bibazo by'u Rwanda ariko kakaba katarafashe ibyemezo byagiriye abanyarwanda akamaro ku byo ahubwo habaye icyo twakwita n'ivuga ngo non assistance à personne en danger ariko niwo kuvuga yuko akanama k'umutekano katiranye u Rwanda iki gihe igihe u Rwanda rwari rugakeneye ni nayo mpamvu na nyuma yaho u Rwanda rwafashe ibyemezo bigamije kugira ngo ibyabaye mu Rwanda 94 n'imyitwarire y'imiryango mpuzamahanga bitazongera kubaho ukundi nuko rero twatanye no kujya no muri izi mission za peacekeeping no kuvuga kubungabunga umutekano mu rwego rw'umuryango w'abibumbye twagiye muri Darfur muri Sudani y'Amajyepfo muri Central Africa muri Haiti twohereza abapolisi hanyuma tugeza naho none ho tugirana n'amasezerano n'ibihugu bitanyuze muri UN nko muri Central Africa ndetse na Mozambique aho twohereje nayo ingabo bivuze ko twebwe dushishikajwe cyane no guharanira amahoro kubungabunga umutekano kuko tuzi agaciro kabyo kandi tuzi navuga dommage cyangwa ingaruka zo kudafata ibyemezo bigamije kurengera abaturage u Rwanda rero turi mu muryango w'abibumbye hariya ndetse n'ahandi twagiye dufata ibyemezo bigamije kurengera umuturage bigamije kurengera abasivili aho bari hose nyakubwa ambasaderi mu kazi kose ntabwo bihora byera de hari igihe habaho inzitizi nk'akazi kanyu mu mwanya wa ambasaderi ni izihe nzitizi muhura nazo niba zihari birumvikana ko mu kazi kose harimo no mu kazi ka diplomasi haba harimo inzitizi cyane cyane kuko diplomasi ubuhagarariye inyungu z'igihugu cyawe mu mahanga ariko ntabwo ari uko izo nyungu zumvwa kimwe aho ugiye ku buryo rimwe na rimwe akenshi ikigomba gukorwa ni ukugira ngo izo nyungu zawe zumvikane zihuzwe n'iza igihugu urimo ku buryo mubasha kugira navuga inyungu ziri compatible hanyuma diplomasi igatera imbere nk'urugero hari ibibazo u Rwanda rugira kuva 94 ujyanye n'aba bakoze jenoside bari mu mahanga usanga hari abakidegembya henshi ku isi ku buryo n'amadosiye yoherejwe ariko akaba ntacyakozwe hano mu Buholandi hari byinshi byakozwe nk'uko nabivuze hari aboherejwe mu Rwanda bamaze batatu bamaze kwezwa mu Rwanda hari babiri bamaze kuburanishwa ariko n'abandi bagihari bagiperererezwa ariko bamaze imyaka myinshi baperererezwa ku buryo tugerageza kumvisha ko ari ngombwa yuko ubutabera bwatangwa hakaba ndetse na nibijyanye no guteza imbere ishoramari na strategi igihugu ni kuvuga ingamba igihugu cyo gifite yo guteza imbere ishoramari no guteza imbere ubukerarugendo rimwe na rimwe ahanjye ntabwo mvuga Ubuholandi gusa ndavuga muri rusange ugasanga rimwe na rimwe hari abatabyumva nk'urugero iyi aya masezerano twagiranye n'ikipe ya Arsenal ndetse na Paris Saint-Germain kugira ngo duteze imbere ubukerarugendo mu Rwanda ni ibintu byumvikana mu rwego rw'ubukungu kuko ni ibintu bya promotion
n'amakipe azwi afite abakinnyi bazwi ku isi kandi bituma hari abantu benshi bamenye u Rwanda bashaka kurusura kandi byaranagaragaye no mu mibare ariko ugasanga kubera ko hari ibihugu bimwe na bimwe byumva ko turi igihugu kiri mu nzira y'amajyambere kigomba gukomeza gufashwa n'imfashanyo zabo ugasanga ntibabyumva ni naho rimwe na rimwe usanga mu nteko zimwe na zimwe hari abadepite ngo babaza ikibazo ngo kijyanye ngo n'u Rwanda ngo kuki rukoresha amafaranga y'imfashanyo kugira ngo ruteze imbere ubushoramari nako guteza imbere ubukerarugendo mu Rwanda usanga ari ikibazo cy'imyumvire rero akazi kacu ka diplomasi ni ugukomeza gusobanura ingamba zacu icyerekezo dushaka kuganishamo u Rwanda ariko njyewe nkeka ko bigenda byumvikana kurushaho kuko ari ibintu bijyanye n'ubukungu bijyanye no kwiteza imbere bijyanye no kwigira bira dusanzwe tuvuga byo kwigira nabyo hari benshi bagenda babyumva ikindi kigorana birumvikana ni ikijyanye na system u Rwanda rwahisemo kugendera ko iyo twita demokarasi y'ubwumvikane consensual democracy kubera ko mu bihugu byinshi cyane cyane ibihugu by'i Burayi na Amerika y'amajyaruguru bafite demokarasi icyo bita mu gifaransa demokarasi de confrontation ugasanga hari impande ebyiri zihanganye no mu nteko bagahangana twebwe twavuga tuti turebye aho tuvuye na politiki yaranze u Rwanda cyane cyane kuva 1994 kugeza 1994 aho hari ubushyamirane twe twifuje kugendera kuri politiki y'ubwumvikane y'ibiganiro aho abanyarwanda imitwe ya politiki ikorana muri guverinoma no mu nteko kugira ngo barebe turebe twese ko twakwiteza imbere aho ngaho rero nibwo usanga hari ibihugu bimwe n'imiryango imwe itarabyumva neza yumva ko utagendeye kuri demokarasi yabo ya confrontation yo gushyamirana aba atari demokarasi nyakuri ariko akazi kacu k'abadiplomate ni ugukomeza kubisobanura kubera ko buri gihugu gifite amateka yacyo kigendera ku mateka yacyo niba Amerika niba Ubufaransa bufite amateka runaka akaba ariho demokarasi yabishingiye natwe dufite amateka yacu dufite amateka ajyanye cyane cyane na jenoside yakorewe abatutsi kuko jenoside nubwo yabaye 1994 imyaka 30 yayibanjirije yaranzwe n'ingengabitekerezo ya jenoside tugomba gutekerezaho ntabwo twafungura nkuko hano bafunguye ngo bemere navuga diskuri zarizo zose itangazamakuru ryaryo ryose ugasanga abantu barakubwira bati kuki bafunze YouTube channel runaka kandi ari abantu barangwa n'ingengabitekerezo ya jenoside abarangwa no gukwirakwiza ibihuha ibintu nk'ibyo ngibyo rero nako kazi abadiplomate turagashinzwe kugira ngo dukomeze dusobanurire amateka y'u Rwanda na context y'u Rwanda hano mu bihugu duhagarariye igihugu cyacu akoze igikombe sade hari izo twavugaga inzitizi ariko harimo n'uburyo akazi kabasha gukorwa neza cyane yuko nka ambasaderi aba ahagarariye perezida wa Repubulika mu gihugu hari ibyo umuntu yakwita korohereza konvasiyo ziri ku isi hose ku bijyanye na diplomasi aho abahagarariye ibihugu mu bindi bihugu baba bafite ubudahangarwa cyangwa se koroherezwa akazi nabyo biri mu bituma akazi koroha mwagira icyo mubitubwira ko ari umuntu abyumva ariko iyo bivuzwe n'ubizi birushaho kuba byiza ibyo biri mu masezerano y'i Vienna ashinzwe diplomasi aho abahagarariye abadiplomate muri rusange bahagarariye ibihugu byabo mu bindi bihugu baba bafite ubudahangarwa kugira ngo babashe gukora akazi neza hari ubudahangarwa nyine cyane cyane mu mategeko badashobora gukurikiranwa n'ubucamanza bakaba batanishyura n'imisoro n'ibindi ayo ni amasezerano mpuzamahanga ibihugu byose byubahiriza
rero natwe biradufasha nk'abandi ba diplomate bose ubu ngirwa ambasaderi w'u Rwanda mu Bubiligi nari mfite ubwene bw'igihugu bw'u Bubiligi kuko nabaye mu Bubiligi imyaka myinshi ariko kubera ko nari mfite ubwene bw'igihugu byari bigoye kugira ngo ababiligi bampe ubwo budahangarwa iyo mpamvu rero mbere yo kuba ambasaderi nagombye kubanza ku gusubiza ubwo bwene gihugu cyo bita renonciation de la nationalité belge narabikoze kugira ngo mbashe noneho guhagararira u Rwanda neza nta nzitizi mfite ubwo budahangarwa ngira ngo ni amasezerano mpuzamahanga kandi nibyo byiza kuko bifasha abadiplomate gukora akazi kabo neza nta mbogamizi nk'iki babafashaho aho ngaho ese ubwo bwenegihugu uramutse utekera ambasaderi baba gusubiza bigenza gute oya biterwa na buri gihugu n'ubwenegihugu umuntu afite ariko ngiye cyangombwa ntabwo ari ubwenegihugu nari mfite bw'u Bubiligi cyangombwa cyari gukorera igihugu kuko iyo ugiriwe icyizere na nyakubahwa perezida wa repubulika ukagirwa ambasaderi niyo priority ugomba kugira gukorera igihugu ibindi byose ubishyira ku ruhande kuba rero nari mfite ubwenegihugu bwari kumbangamira ntabwo byari ikibazo kuri njye ntabwo kugumana ntabwo byari gushoboka rero niyo mpamvu nabusubije kugira ngo mbashe gukora akazi neza ko guhagararira u Rwanda mu Bubiligi nyakubahwa ambasaderi mu gusoza nagira ngo tugane ku bijyanye n'ubutumwa mumaze iminsi mutanga muri uku kwezi ku Gushyingo muha abanyarwanda ari abatuye mu Buholandi cyangwa se n'abandi bakurikira ibikorerwa mu Buholandi nagira ngo natwe hano mugire icyo mutangaho mesaje ku bazatwumva bijyanye n'isabukuru y'imyaka 15 y'ambasade y'u Rwanda mu Buholandi mwanya n'uwanyu ambasade Nduhungirehe urakoze cyane Aimable Karirima kuba wantumye muri iki kiganiro ndagira ngo nifurize guverinoma ya Repubulika y'u Rwanda ndetse na guverinoma y'u Buholandi kuri iyi sabukuru y'imyaka 15 yatanze umusaruro mu guteza imbere umubano mwiza hagati y'ibihugu byombi guteza imbere ubutwererane guteza imbere ubucuruzi n'ishoramari ndetse no guteza imbere umuryango nyarwanda hano mu Buholandi ndagira ngo nifurize isabukuru nziza abakozi ba ambasade bakora akazi gakomeye birushya kuya kugira ngo umubano hagati y'u Rwanda n'u Buholandi ndetse n'ibindi bihugu duhagarariyemo u Rwanda ukomeze utere imbere nkaba rero nizera yuko mu myaka iri imbere tuzakomeza twese gukorana umurava kugira ngo duteze imbere uyu mubano cyane cyane ko ubu ngubu turimo tuva mu byerekeye imfashanyo hagati y'u Rwanda n'u Buholandi tugana mu guteza imbere ubucuruzi n'ishoramari ibyo ngibyo rero niyo gahunda dufite mu myaka iri imbere tukaba dukeka ko mu myaka 5-15 iri imbere ibicuruzwa twohereza mu Buholandi ndetse n'ishoramari ry'u Buholandi mu gihugu bizaba byikubye inshuro nyinshi kugira ngo bigirire akamaro ubukungu bw'igihugu aba rero mbona ko iyi sabukuru ari ingirakamaro kandi tukaba tuzayishingiraho kugira ngo dukomeze akazi ko kunoza umubano no guteza imbere ubutwererane ubucuruzi n'ishoramari hagati y'ibihugu byacu byombi murakoze muvuze iyo mesaje nibuka yuko tutagarutse ku bijyanye n'ubukerarugendo kandi mu Buholandi ni igihugu gifitanye ubufatanyabikorwa cyane n'abanyarwanda hari icyo mwabivugaho hanyuma tugasoza ubukerarugendo buva mu Buholandi bwateye imbere mu myaka ishize ku buryo bugaragara ngira ngo Buholandi buri mu bihugu bya mbere by'Iburayi aho abakerarugendo baturuka byanatejwe imbere ndetse n'uko hari noneho hari n'indege iri direct ya KLM kuva 2010
iza mu Rwanda ikazana abantu baje gusura mu Rwanda baturutse mu Burundi harimo n'abakerarugendo hari n'abanyamakuru baje abanyamakuru bazwi hano mu Burundi bagiye mu Rwanda mu gukora mu guteza imbere mu gukora promotion y'ubukerarugendo mu Rwanda bagiye gusura ingagi basura parike bagaruka hano bavuga ibyiza biboneye mu Rwanda mu byibuka ko harimo n'umutoza ukomeye w'ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru y'u Buholandi yitwa Louis van Gaal nawe waje mu Rwanda ibyo byose rero byagize akamaro gakomeye mu guteza imbere ubukerarugendo mu Rwanda hanyuma no muri ibi bihe bya COVID u Rwanda ruhagaze neza mu cyo cyitwa advisory notice y'u Buholandi kuko u Rwanda nicyo gihugu cyonyine navuga kiri mu ibara kuko ari amabara ane ngira ngo hari ibara ry'icyatsi n'ibara rya mbere aho ngo ikibazo cya COVID kitakaze cyane ariko nta gihugu na kimwe muri Afurika kiri muri iryo bara ibara rya kabiri ngira ngo ni ibara ry'umuhondo niba nibuka neza u Rwanda rero niho ruri kandi icyo gihugu cyonyine cyo muri Afurika kiri muri iyo kategori bivuze ko n'u Buholandi rero bwabonye ingamba nziza twafashe zo kurwanya COVID ukaba ruhamagararira rugaragaza ko mu Rwanda nta kibazo ku bashoramari n'abakerarugendo b'Abaholandi kongera gusura u Rwanda. Nyakubahwa ambasaderi Nduhungirehe nagira ngo mfate uyu mwanya nanjye mbifurize isabukuru nziza y'imyaka 15 ambasade y'u Rwanda imaze ikorera mu Buholandi. Nkaba naragize amahirwe muri iyo myaka 15 harimo imyaka 10 nabashije kuza kureba ibikorwa bitandukanye bikorerwa mu Buholandi kuri kote ya ambasade y'u Rwanda cyangwa se ku ruhande rw'ibigo biba byaturutse mu Rwanda haba NAEB cyangwa se RDB n'abandi baza kugira gufatanya namwe ibikorwa nkaba rero naragize ayo mahirwe yo kubyibonera n'amaso nkabashimishijwe no kuba nabifuriza gukomeza kugira iyo sabukuru nziza n'ibikorwa biduteza imbere nk'abanyarwanda mukomeze mugire ibihe byiza rero Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde. Mwakoze cyane. Urakoze cyane Mabre Karirima cyane cyane ku kazi ukora kwamamaza ibikorwa bya ambasade ndetse n'abanyarwanda hano mu Buholandi ndetse n'i Burayi muri rusange. Nkaba nashimira ikinyamakuru ukorera cya igihe.com nacyo kibigiramo uruhare rugaragara. Murakoze. Mwakoze. Mugoroba mwiza.